fata umwanya wicare wumve ikintu kidasanzwe kigiye kuba. Hari ibintu bigiye kuba muri uku kwezi bikomeye. Ubu ni ubutumwa nahawe kugira ngo ubutege amatwi ubwumve utazatungurwa. Imana iguha umugisha wowe ufashe uyu mwanya ugiye kumva aya makuru mpawe n'umwuka w'Imana. Ntabwo ndenze iminota 15. Ni ubutumwa butoroshe bukomeye cyane. Bufate ubugira ubwiru ubwumve, kuko hari agasuzuguro Imana irambiwe. Hari agasuzuguro Imana irambiwe, kandi ikintu kigiye kuba kizamera nk'inkuba ikubise. Abantu benshi bazacanganyikirwa. Igitabo cyo gutegekwa kwa 2 ibice 28 umurongo wa 7. Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira zirindwi. Akira ijambo ry'Imana. Ndagira nkubwire ngo impamvu abantu bakugwanya nuko bagutinya. Uzitegereze mu kibuga cy'umupira, umukinyi w'umuhanga abakinyi bagerageza kumuvuna kubera ko ababatsinda ibitego byinshi. Maze kumenya impamvu abarozi bakuroga, menye n'impamvu inama zirirwa ziteranye ku bwawe, nuko bagutinya, bazi ko ejo hawe hazaza hakomeye. Niyo mpamvu umurozi araradasinziriye, niyo mpamvu abanyeshari barabadasinziriye, niyo mpamvu bakugwanya baguhagurukira. Kandi ndagira nkubwire ngo umugisha wawe uraremereye, nta numwe ushobora kuwuyobya. Nuwagerageza kwikorera umugisha wawe wamuremerera ukamuvuna. Umugisha wawe uriho password, uriho izina ryawe. Nta kintu na kimwe kizagukuraho umugambi w'Imana, nta kizarogoye umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Upfa kuba wubaha Imana, upfa kuba ukiranuka ugendera mu by'Imana ishaka. Icyo Imana yakuvuzeho kigiye gusohorera mu banzi bawe. Ndakwibutsa ko mu kibuga cy'umupira aho ikosa ribereye ni naho barikosorera. Aho ngaho wasebeye ni naho Imana igiye kugutabarira. Aho bakwambikiye urubwa bakavuga ngo uzapfa nawe ugeze, bakavuga ngo mu yandi magambo umwanzi wawe, abanzi wari ufite bari benshi, bari baguhagurukiye kugira ngo bakugwanye, bafite gahunda yo kukurangiza. Kandi bari kuzanyura inzira imwe, bakajya inama yo kugira ngo bahitane ubuzima bwawe. Ariko reka nkubwire mwene data, Bibiliya iravuze ngo bazatatanira mu nzira zirindwi. Uwari uguhagurukiye, inama zateranaga uko bwije nuko bukeye iyo uryamye. Ijuru riravuze ngo dore ni nyinshi, ariko izazitatanya zose nta nimwe izakugiraho ububasha. Imana irakurinda, kandi iyo Imana ikurinze ikurindana inkota yayo, nta kintu na kimwe gishobora kukumenyera. Wowe uri mu mugambi w'Imana, icyo Imana yakuvuzeho kizasohora. Imana irakuzi, kandi uburyo igiye kugukorera igitangaza, abantu benshi bazacanganyikirwa. Uri mu burinzi bw'Imana. Iyo urinzwe n'Imana, no mu bihe by'intambara ugira amahoro. Akira amahoro kuko urinzwe n'Imana. Wowe uri umwana w'Imana, nta muntu n'umwe ushobora kukumenyera uri mu mugambi w'Imana. Uzareba imbogo iyo yabyaye umwana wayo, ukawufata ukawujyana, yanakwica ikaguhitana. Niba uri mu burinzi bw'Imana, waravuganye n'Imana, ukaba wemegwa n'Imana, ukaba ufitanye isezerano n'Imana, ibizaguhagurukira Imana izabihitana. Ariko Imana mpaka isohoje icyo yavuganye nawe. Ndagira nkubwire ngo impamvu abantu bakugwanya nuko bagutinya. Uzitegereze mu kibuga cy'umupira, umukinyi w'umuhanga abakinyi bagerageza kumuvuna kubera ko ababatsinda ibitego byinshi. Maze kumenya impamvu abarozi bakuroga, menye n'impamvu inama zirirwa ziteranye ku bwawe, nuko bagutinya, bazi ko ejo hawe hazaza hakomeye. Niyo mpamvu umurozi araradasinziriye, niyo mpamvu abanyeshari barabadasinziriye, niyo mpamvu bakugwanya baguhagurukira. Kandi ndagira nkubwire ngo umugisha wawe uraremereye, nta numwe ushobora kuwuyobya. Nuwagerageza kwikorera umugisha wawe wamuremerera ukamuvuna. Umugisha wawe uriho password, uriho izina ryawe. Nta kintu na kimwe kizagukuraho umugambi w'Imana, nta kizarogoye umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Upfa kuba wubaha Imana, upfa kuba ukiranuka ugendera mu by'Imana ishaka. Icyo Imana yakuvuzeho
kigiye gusohorera mu banzi bawe. Ndakwibutsa ko mu kibuga cy'umupira aho ikosa ribereye ni naho barikosorera. Aho ngaho wasebeye ni naho Imana igiye kugutabarira. Aho bakwambikiye urubwa bakavuga ngo uzapfa nawe ugeze, bakavuga ngo uzarigurindagira, aho ngaho niho Imana igiye kugutabarira. Aho ikosa ribereye mu kibuga niho barikosorera. Aho wamwariye, aho wasebeye, aho bakwambikiye urubwa, aho bavuze ngo uzapfa nawe ugeze, ndagira nkubwire ngo niho Imana igiye kugutabarira. Niho Imana igiye kugutabarira. Kuri uwo musozi wambariyeho urubwa, kuri uwo musozi bavuze ngo uzapfa utabyaye, kuri uwo musozi bavuze ngo nta byangombwa uzabona, aho ngaho mu kazi birirwa bakugwanya bakagira ngo ugasohokemo bagasigaremo bashyiremo n'abandi, ndagira nkubwire ngo Imana yagushizaho ntabwo ari runaka yahashize, ni wowe. Uzakugwanya azagusiga muri ako kazi usigara uri amahoro. Ibizaguhagurukira byose Imana izabihitana, kubera ko uri mu mugambi w'Imana. Icyo Imana yakuvuzeho igiye kugisohoza. Ndagira nkubwire ngo bariya bose wirirwa usengera uvuga ngo Mana baranyanze, ngo kubera iki banyanze, bareke, nibo bahombye si wowe. Impamvu bakwanze n'ubundi barindyarya, barabafana ntacyo bari bakumariye, bari consumed ku buzima bwawe. Bareke, bariya bakwanze nibo bahombye si wowe uhombye, kubera ko ibuye rya zahabu rikiri mu byondo abantu ntibariha agaciro. Impamvu abantu bataguha agaciro, ntabwo baramenya amateka yawe y'ejo hazaza. Reka ubanze ukugweho ibyondo, reka umwanda ukuveho, reka igisuzuguro kikuveho, reka Imana ibanze ihindure sitati y'amateka yawe. Abantu nibwo bazamenya agaciro kawe. Impamvu abantu bakugwanya, impamvu abantu batakwemera, wikwisobanura muri ibyo bigeragezo urimo, wikwisobanura. Hari umuntu ukuvuga iyo uhagaze mu kigeragezo, umuntu akakubaramo inkuru pe, ukagira ngo na ambulance itwaye umuntu urembye ugiye gupfa, akirirwa anyura mu midugudu asakuza havuga inkuru z'ibinyoma ku buzima bwawe. Ariko reka nkubwire, amakuru mabi bakuvuzeho agiye kubagaruka. Uzi ikintu Imana igiye gukora giteye ubwoba, kirakomeye. Iki kintu Yesu w'i Nazareti, aho umuntu yagejeje gusebya, Imana igiye kongera imukoresha agenda avuguruza amagambo mabi yakuvuzeho. Aho umuntu yageze akwambika urubwa, Imana igiye kongera imukoresha avuguruze biriya bintu byose yavuze. Niba hari igisebo kibaho ku isi, ni ugusebya umuntu mu gitondo ukamwangisha abantu, bwaca mu gitondo Imana yamugirira neza ukaza kumujyaho amaserifi. Aho ngaho ugenda wamamaza, bakwamamaza bakuvuga ibinyoma bagusebya, igihe kirageze Imana ikahagutabara. Twasomye ijambo ry'Imana riravuga ngo abanzi bawe, ijambo ry'Imana twasomye ryavuze ngo abanzi bawe bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, batatanire mu nzira zirindwi. Bazanyura mu nzira imwe bagusanganiye, batatanire mu nzira zirindwi. Reka nkubwire, ishyirahamwe gishize hamwe ry'abakwanga, Imana igiye kuri tatanya. Itsinda ry'abarozi gishize hamwe kugira ngo rikurogere abana, Imana iravuze ngo igiye kubatatanya. Itsinda ry'abifuza kupfa, ijuru riranzuye ngo uzababanaho. Akira isezerano ry'ubuhanuzi ngo uhanuriye mu izina rya Yesu. Imana iravuze ngo uku kwezi birakomeye, Imana izakurindira hagati y'abanzi bawe. Uku kwezi ibintu bigiye kuba birakomeye, Imana izakurindira hagati y'abanzi bawe. Uzi ko Imana ikurindira hagati y'abarozi? Imana ikurindira hagati y'abarozi. Murozi akakubura kandi mwirigwana. Murozi yajya kukuroga akabyuka mu gitondo avuga ati ntabwo urapfa. Murozi akakuroga akagurisha isambu ye akakuroga avuga turapfa. Mu gitondo ukamunyuraho, Imana yaguteye iteka ukamunyuraho ugiye mu kazi. Bazajya bakuroga, ibirozi byabo bipfa ubusa, bazaza bakugambanira, inama zabo zipfa ubusa, bazajya bagutegera hamwe, Imana igutabarira ahandi. Imigambi y'abanzi bawe ntabwo izahama, bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, Imana izabatatanyiriza mu nzira zirindwi. Imana irabareka bagaterana n'umwanya wabo ugapfa ubusa. Nshuti urakomeye, reka kwisuzugura. Ndagira nkwibutse ko abakwikoreye urabavunye, urabaremereye, bazagutura utabibasabye. Nkwibutse ko iyo umuntu yikoreye umuzigo niwe uwuremereye. Bariya bose birirwa bakuvuga ibinyoma baguharabika, iturize wikwisobanura, nibo bari kuvunika. Umunsi bazananirwa bazabona bari gukora ubusa, bazagutura bagushira hasi. Ndagira nkubwire ngo umwanzi wawe agiye kumwara,
umwanzi wawe agiye guseba, umwanzi wawe agiye kwandagara. Imana igiye kumukoza isoni kumugaragara. Umuntu wasenze mwene data ni wo kubaho. Naho nsoma ijambo ry'Imana mu gitabo cy'abacamanza, hiravuga ngo nubwo Samusoni bari baramwogosha umutsatsi urongera uramera. Umva amakuru meza, Imana igiye kongera kukumereza agatsatsi imbere y'abakogosha umutsatsi. Mu yandi magambo, mu isi y'umwuka, aho ngaho waburiye urubyaro niho Imana igiye kuguhera urubyaro. Aho ngaho wirirwa mu bukode niho Imana igiye kuguhera inzu. Aho ngaho bavuga ngo birarangiye, bavuga ngo nta kiza kizagukomokaho, niho Imana igiye guhindura sitati y'amateka yawe. Umwanzi wawe agiye kubona Imana usenga. Igihe kirageza abasenga bakagira agaciro. Igihe kirageza umuntu wasenze akabaho no mu bihe bigoye. Igihe kirageze umuntu wavuganye n'Imana agatungura isi. Ugiye gutungurana, sinarara ntabivuze ibintu bigiye kuba ku buzima bwawe. Ibintu bigiye kuba, yo nshuti, bigira ubwiru, birakomeye. Amazi si yayandi, amazi agiye kwihinduriza, amazi agiye kwihinduriza. Ibihe birakomeye, umwanzi wawe agiye gukorwa n'isoni. Reka ngusabe ikintu kimwe, warasengaga ariko uyu munsi waraguye, wavuganaga n'Imana ariko uyu munsi warabiretse. Wahuye n'intambara, uhura n'ibibazo, uriganyira, wumva ko Imana yagutaye uyitera umugongo. Reka ngusabe ikintu kimwe, garukira aho ugeze, wongera ugarukira Imana. Yesu wakumeneye amaraso ku musaraba i Golgotha aracyagufiteho umugambi. Yesu aracyagukunda. Nshuti, ongera ugaruke ku rufatiro rwo gusenga. Hari ibyagombaga kukwica, Imana irabigutambutsa kubera ko yari igufiteho umugambi. Reka nguhe story. Umusinzi iyo ari mu muhanda agenda dandabirana, umuhanda wose awuzuye, ariko iyo agiye kunyura mu kayira gatoya karimo ikiraro, akararo gatoya, urubaho rumwe ariko arambukiraho, za nzoga zimuvamo akahita bamuzima, kudandabirana bikarangira. Iyo mu gitondo ahanyuze agarutse aravuga ati ubu ni njyewe. Kubera iki uriya musinzi Imana imurinda? Imana ibikimufiteho umugambi, ivuga ngo nubwo usinda ariko ejo hazaza hari umumaro uzamarira abandi. Nshuti yanjye, wikwiheba. Impamvu utarapfa, hari umumaro uzamarira abandi. Impamvu utaraseba, Imana ikaba ikigutwikiriye, hari icyo uzamarira abandi. Nyemerera wongera ugarukire Yesu nk'umwami n'umukiza wawe. Wongera ugarura ibihe byawe no gusenga. Wongera usenga Imana, nusenga ntabwo uzaseba. Imana ikubabarira ibyaha byose wakoze. Yesu aracyagukunda, Yesu aracyagufiteho umugambi. Yesu agufiteho umugambi mugari. Ndakwinginze, ongera ugarure ibihe byiza byo gusenga. Imana igukureho abantu bakwikoreye. Hari umuntu ukwikorera akavuga ngo azaruhuka ari uko utakiriho. Umuntu akakwikorera akavuga ngo uzagira amahoro utakiriho, akagusebya, akaguharabika, byakwanga agatanga n'ibiguzi kugira ngo upfe. Ariko reka nkubwire, umuntu ukwikoreye niwe uvunitse, finara azagutura utabimusabye. Hari akantu kera kabaga mu nzu kavuga ngo ariko ho wanyikorereye wantuye. Ndakankubwire, wisaba ko umwanzi wawe agutura, niwe uri ikintu cy'agaciro. Satani arakigwanya. Icyo ngicyo uri kugwana naco ntiwemere kugitakaza. Icyo ngicyo kiri gutumura rudasinzire kikakubuza amahoro, ni icy'agaciro burya. Niyo mpamvu Satani akigwanya. Impamvu ucuruza bikagenda bipfa uhomba nuko ari umugisha kuri wowe, ni iby'agaciro. Niyo mpamvu Satani abigwanya. Impamvu Satani akugwanyiriza muri urwo rugo nuko azi neza ko ejo hazaza uzaba umuntu udasanzwe. Wikwemera gutakaza ikintu cyawe cy'agaciro. Rwana kugera ku musozo wa nyuma, rwana mpaka utsinze. Ikugwanirira iri kumwe nawe. Imana iguha umugisha. Shalom. Ndagukunda. Wibuke gukora subscribe. Imana iraguha umugisha. Usangiza abandi aya makuru. Imana igufiteho umugambi. Shalom.